Shaka kuntura hasi. Avuga kubita hasi umubyeyi se, ubona ko umurusha n'imbaraga. Icara Avuga aha. mukubita hasi. Ambwiye ko urwana cyane, ariko do. Ariko uyu mugore noneho shana. Uzi ko nuko abasore batangira babimbwa. He? Umaze kuvuga ko ngenda imbwa. Ntabwo uriyo, ntabwo nuguma kwanga umwana, urumva se iryo zina ritagufata? Birangira mbaye imbwa. Riragufata. Ntacuze, mundekere ububwa bwanjye. Oya. Mundekere ububwa bwanjye. Ntukishimire kuba imbwa. None kwe Imbwa ni inyamaswa. Kwemera. Imbwa ni inyamaswa, wowe uri umuntu, tandukana nayo rero. Noneho nemera umwana utari uwanjye kugira ngo nabe imbwa? Tandukana no kubimbwa nyine. Reka mureke mbibwa nabi, ntabwo nakuye umwana atari Umwana si uwawe koko. Fungura. Ntabwo nyingura. Fungura urugi cyangwa nkuzanire RIB. Izo kugira ute hano? Urashaka ko bagutwara Intambike. nabi? Kuko nakoze iki? Kubera uri umunyacyaha. Uzi ibyaha ugira byo gutera abakobwa bandi amada? Yenda sinura wenyine wayitaye. Uzi ko ubundi nyiri icyaha yirukanka nta kimwirukankanye, niko bavuga. Fungura iyi nzu. Ako disi we, ba nyiri inzu ubundi, ese ubundi urakodesha cyangwa uratuye? Bitandeba, ntabwo umwana wanjye ngomba kumutegura heza azaba, ntabwo azaba mu bukode. Fungura, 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 fungura wa gisambo we gitera abakobwa abandi amada. Wajya ukamushyira umugabo utari igisambo se, uri kumushyira igisambo biyobewe. Fungura, arapfa kuhaguma kuko n'ubundi wamutenda byararangiye. TV show dukomeza tubaha show ziba ziri ahantu hagiye hatandukanye mu gihugu cyacu ndetse n'inyuma y'igihugu. Nk'uko mubizi, ni umukobwa wanyu Umutoni Diane. Noneho ubu twagarutse aha mu mihanda. Murabizi ntabwo tujya duhema kubashakira amakuru hirya no hino mu mihanda. None ni ukuvuga ngo muzi umukobwa wacu, abasore babiri baryamanye nawe icyarimwe, abyara umwana, bivamo no kubyara umwana. Noneho murazi ko ubushize twe twahawe amakuru, mama we yagiye guteza ingaruka wa musore, ariko umusore arirukanka aramucika. None ni ukuvuga ngo ubu hari umuntu wamamagaye, reka mbanze muhamagare, numve. Yambwiye ngo mama w'uriya mukobwa ngo amaze iminsi ahirirwa. Murabona ubu ni mu gitondo, haracyari saa 2. Batuhaye amakuru ko nyina yagarutse, ariko reka tubaze wa muntu. Allo, mwaramutse neza? Ni wa munyamakuru mwahamagaye mumubwira ko aha ngaha Kimisagara nyine wa mumama yahagarutse. Bimeze bite? Twahageze hahandi hafi ya hahandi wa muhungu atuye, niho turi ubu aka kanya. Muri kubona noneho ukuntu bimeze, wa mumeri, wa mumama amaze iminsi yisirisimba handi, yarabuze wa musore. None rero yaje, ndi kubona ari intambara bya sinzi ukuntu biri muri buze kubikiranura. Njya numva ngo mufasha abantu. Yego, nk'ibisanzwe. Okay, none wowe uri hehe se? Wenda nimba byakunda nawe wakigaragaza abantu bakanakubona. Oya, wapi, ntabwo byakunda, njye ntabwo mpari. Okay, ntacyo, reka tugereyo turebe uko byifashe. Ubwo murakoze cyane kandi Imana ibahe umugisha. Bakunzi bacu ba Mugisha TV Show, rero murabizi ikiganiro nakagaruka, ntago twahwema cyangwa ngo turyame tutabamenyeye hirya no hino mu mihanda ngo babyifashe bite. Mwaduhamagara isaha izo arizo zose, tuba tugomba kuhaba tukabaha amakuru ku gihe kugira ngo mukomeze murebe ibintu biba biri mu mihanda igiye itandukanye y'igihugu cyacu. Nk'uko mubizi, ntabwo twaryama cyangwa ngo dusinzire, tuba duhari ku bwanyu. Noneho rero turahageze, kamerama kanguka, turahageze. Ni hano. Ubona rero turahageze, ariko murabona ko ibintu byatugeze. Nk'uko mubibona, ibintu rero byadogereye. Waraducitse ugira ngo birarangiye, ntabwo nshobora kurangira ona. Reka Umusore mpaguruke wanyu maze mbabwire. baramwishe, Mureke mbabwire. Icara. Oya, buretse munyamakuru, buretse twumvikane. mvugane n'uyu mumere. Arashaka Mugane kongera mbyumva. kwiruka, arashaka Aha kongera ntabwo kwiruka. nirukanka, Ariko ntabwo Mary, nirukanka. dufite amakuru ngo umaze iminsi wirirwa muri izi karitsiye. Nirwa mushaka kuko umwana we yararwaye. Nase niba yararwaye rero, ugasanga nagize kurera inda, ndera uruhinja. None umwana yongeye yarwaye, noneho urabona se yancika? Ese wirirwa unshaka muri rwego uri umugore wanjye kugira ngo unshaka? Umugore wawe niwe urwaye. Sinabimubwira, urumva namubwira neza nshingiye ku Umwana wawe nawe ngo yirirwa arimo aranshaka. Uzi ko wagira ngo niwe twabyaranye ahubwo. Sindi mama wotenda. None se uwo mumbeshya yakora mutende yabura kuza kunyishakira ngo noza kunshaka. Umwana wanjye waramuhohoteye. Waramuhotera cyari muto. Hagarara umusore umvikane. Pucu ndababaye uremera noneho nanjye rega ndababaye. Ntabwo mbyemera. Reka ntabwo mbyemera kabisa. Wimbwira ngo urababaye kuko nende ndababaye. Kwiriguza buri munsi wirirwa uri kumpiga ngo uri kumpiga ngo nateye umwana wawe nda. Nanjye ndababaye. Abanyarwanda ibintu bikomeje. Ariko reka nkubaze. Sibyo? Ubundi buriya nufatwa kuri papa w'uriya mwana bizagenda gute? Papa gute se muri rwe? Kandi njye mbizi neza ko nundi kitazamfata mu nshinga. Nakubwiye ko bigaragara ko ari uwawe. Sibyo? Uramwihakana. Sibyo? Ubu yarwaye ubu tuvugana. Umwana wanjye yataye umutwe. Nanjye nataye umutwe kubera. None se nimba yarwaye uragira ngo tumurye pièce? Umva nta pièce kuko ntaribwa. Mwamwumvishe Abanyarwanda uyu musore abari seriye ngo umwana bagiye kumurya pièce. None kuri kuzangura ambwiye ngo yarwaye ngo mufashe iki se? Imico mibugira mbese. Nose ngo ngiye mufashe iki? Umva ubundi wanyu bagutoje umuco. Umunyamakuru ubwo reka umbwire byo. Oya uko uvuka he? Se bundi wakwemesha. Ako mwemeye gute? Ako munyamakuru genda ashaka kukubwira. Cara hasi. Ntabwo birangira kwa none se uyu mumero urabona yarakaye. Uko ungana uko ufite umugore watenda ntiyanagufurira. Ako se munyamakuru nanjye reka nkubaze. Ureba uyu mubyeyi ujya akazi. Ubwo ni uriya mwana wiwe. Ubwo nta ndamutenda namwemera afite umubyeyi ukaze kuno. None ibaza umwana. None Abanyarwanda murumva ko impamvu atemera umwana nuko nyina nyine uyu mubyeyi tuje gutya kumubeshyera ngo ntago impamvu utemera umwana ngo nukubera ko uyu mubyeyi ngo avuga nabi. Ubu ntabwo mvuze impamvu namwemera. Navuze ngo niyo naba namuteye inda ari ibyanyabyo nabihakana ati nshingiye kuki. Reba uyu mubyeyi ujya akazi urumva? Umva mukobwa wa baca umugani mu Kinyarwanda ngo ingwe ntiyarize gufata ku gakano yarabyigishijwe. Kubera iki? Uriya mwana yari umunyeshuri. Urumva? Uyu muhungu aramushika mutera ndamukura mu ishuri. Sibyo? Urumva amafaranga twamutanzeho? Akikirije amashuri kubera uyu musore. Birangira mubyaje aramwanze. Sibwo ari nkawe uri mama we. Nta gahinda wagira. Uracyagaze ko uramuteye inda. Wamuteye inda. Twaturi kumwe. Siyabyiyemereye. Ndabyemeye. Nako njye simbyemera. Nta mwana ubona. Ntuwandeze? Ntuwawe. Si uwanjye. Nuwa nyina wamubyaye, nuwa nyina wamubyaye, umwana si uwanjye. N'ababyeyi baye ngo nuwa nyina wamubyaye. Nonge sindi umubyeyi, ngiye ndi umusore. Umubyeyi ngo ni umusore. Umubyeyi w'umugabo niwe nyiri umwana. Wakemeye umwana ngo ntaribe. Ako mwemeye gute munyamakuru? Ukuntu nitondaga ariko batumye mvuga. Ninde wari uzi ko urwego rw'uko umwana nyine baguhamya ko ari uwawe kandi nawe warariyeho. Bashingiye kuki nyine? Harya ngo witwa Pucuri. Ese kumba izina rye. Umusore yitwa Pucuri. Yihimbye akazina k'abana kugira ngo batamenya akabyara. Nubundi ndi umwana, niyo mushaka kunshije ibintu by'abantu bakuru, njye sindi umwana. Umusaza, ubwanwa hari umwana umera ubwanwa. Ntacyo ubwanwa koko. Urashaje wowe. Mubyeyi none hari seri. Umwana. Ko namushutse utuwe nabwenge afite. Warirukanse ugira ngo birarangiye. Ngo naramushutse. Iyo umwigisha ubwenge buhagije. Yarazi ko ngiye. Umva, uyu munsi niho bureberwa uramugumana. Nari namuretse ntago mugumana, ntago mbyemera, ntago mugumana. Nzi ko tugiye kubirangiza neza none uracyabikomeje. Ndaje mama kandi ababana aramutwara. Ndaje muhamagare. Ntuzi ko ari kumwirangara ngo ndamugumana we yamugumanye se mubyeyi. Wabaye uretse uramuhamagara azata umwana hano. Yewe nabaretse. Ese ubundi watanze amafaranga yo kuvuza uwo mwana. Urubanza rugakemuka. Muri rwego se nyine. Ndatanga amafaranga yo kuvuza uwo mwana nuwanjye. Ntabwo njye mbyemera pe, ntabwo mbyemera ntimukajye muza kunshinja ibyo nakoze urumva. Ahubwo mwebwe we mubyeyi wabyaye Diane gerageza uko ushoboye unawe ushaka amafaranga uriya mwana mumuvuze. Ibi bintu uri kubigira burage. Ize burage birabaseriye. Kuki utigeze ujya kuri ribe kumureba? Ye nimba ubizi neza kanjye amuteye inda kutagiye. Reka nkubwire sibyo, aba bana baracyari bato sibyo, nagira ngo ngoragoze ndebe ko yazabyemera ariko arabeshya aramugumana. Uyu munsi niho finali wa munyamakuru we aramugumana. Ntago ngumana umwana ugumije kuremba kuriya afite se nguyu aramugumana. Abanyarwanda, ni iki kintu mwabwira uyu mugabo ko mbona ntashaka kwemera? Ni ukwirirwa azungutuzanya abantu hakurya. Uyu mumeri kuko arimo arashaka icyo. Bimeze bite ubundi kwemera inshingano kurera umwana umwe? Kuri umusore ufite amaboko ukoze cyane, ntiwavuze uwo mwana? Ntuse ko mfite amaboko, uragira ngo nderere abandi noneho ngo nuko mfite amaboko? Ibi bituza ni iby'ubusa. Yarariye ariko ntashaka kurera umwana, ntabishaka. Rera umwana wawe. Nababaye, naraye nicaye kubera umwana wawe. Mubyeyi avutica umuntu ave mubyeyi. Ngomba baratwumvikane. Reka mwumvikane. Nuse kushaka no gusaga gusiga unamvunye, nzamura waramvunye. Uramwemera noneho yamwemeye. Oya ntabwo mwemeye, urumva? Ese uzajya kumurera gute kandi nyine utamwemera ko ari uwawe? Ntabwo mwemeye, ni ikibazo nuko ari kuvuga ngo agiye kumunzirika ni unazi ibikoro ubona arayaye. Akosemereka ngire kamanze ngumbaza ubundi, urumva? Abanyarwanda noneho ngiye mbona buzi ibyo mvuga. Twari babiri, uwa mbere yarabwiye ngo ni umutinganyi, mwarabyemeye wagira ngo ahubwo mbizeza ko ari umutinganyi, ngo mwaratinganyije mwebwe ko mwemere ko ari umutinganyi. Na n'ubu mugihagaze mukinshinja umwana mushingiye ku cy'ubundi. Mubyeyi we nabera noneho ishyano riraguye. Ibyabatinganyi se mana, umva reka nkubwire rero. Kuko babwiye mwebwe mukabyemera ko ari umutinganyi, none mukamuri umwana yahisemo. Mbese ku buryo wavuga ko uyu mubyeyi nawe ari nyine yabyemeye gute? Wigeze umubona ajya gutinganya kugira ngo wumve yuko ari baramuteye inda? Kandi umwana avuga ko ari wowe. Yaremezwa. Niwe yahisemo. Twaryamye twe twenyine. Ese ubundi pucuri nimba ari pucuri ko numvaga wavugaga ngo mbere ngiye mbere nzi ko mbere wavugaga ngo yari sheri wawe nyine, sibyo? Urumva ni wowe mwari muziranye mbere, wenda wabona n'inda yari yarayise. Ariko ngire kamaze umunyamakuru nawe utavuze umwe na cameraman aragira turi mwana nabonye basa. Uyu mumere nawe kamubwiza ukuri, ahubwo nje ikintu ndi kubona wagira ngo mujya kuza ibintu mwapanze mukaza kunshinja, umva nawe utangiye kubinshinja mere. Wabonye aho umuntu akubitwa ikara? Ame nungubite none, reka maze tubiganire utangubise, reka tubiganire utangubise. Adafite umwana ndakumena umutwe, arashaka kuntura hasi. Avuga kubita hasi umubyeyi, ubona ko umurusha n'imbaraga, avuga mukubita hasi. Ambwiye kurwana cyane ariko do ako uyu mugore noneho ushana ndagusukaho amazi. Umva munyamakuru wanyije reba kumenaho amazi. Yewe uyu mubyeyi rwose biba byaranshanze. Uyu mubyeyi disi umva ndakumena umutwe nta soni. Umugore ku mbaraga mwese buretse maze nkwaze munyamakuru kumanze nkubaze umubyeyi byuze wamunyijije reka kunkubita no kumenaho amazi no kuramaze kunjya tukabiganiraho atagumye kuza. Nose naje meze uremera gufasha uwo mwana wawe ntubyemera. Navuge neza. Ahako munyamakuru ikintu cyose wambwira urumva ntago wakambwiye ngo ndemera gufasha umwana wanjye, keretse byuze umbajije ngo uwo mwana wamufasha, aho utambwiye ngo uremera gufasha umwana wanjye. Nose naje gufasha umwana n'uwanjye. Mubyeyi niyo yakanga ko umwana ari uwe ariko wenda akamufasha. Nje nibyagufasha. Nuwe ntago bimfasha. Niyemera ko ari uwe kuko barasa. Wowe ntago ubibona? Nyine ni ibintu bigaragara ariko uyu mugabo ntago ashaka kubyumva nyine. Reka nkwereke icyo mukorera. Nkuko bitibase. Oya. Waregura ko turayimena. Munyamakuru vano ngoreke oya utongera kwiruka. Ntago ngiye nirukanka. Arakana ibyo yakoze. Arakana ibyo yakoze. Kagiye kunyita none. Arakana ibyo yakoze. Ako se wagiye wubaha byuze. Arakana ibyo yakoze. Arimo guhakana ibyo yakoze. Kwande bira batangiye kunkura munyamakuru nta kandi urimo nta kintu urimo gukora uri kuza gutanga amakuru ahanga wamunyishije wemera gufasha umwana wawe ni ikibazo. Ndamufasha ku mbaraga none n'uwanjye. Wenda ntumufashe ku mbaraga ariko umwana wanjye akazaza akabura icyo afuriramo. Ariko vuga mubyeyi afite n'icyizere cy'uko umwana we azaza. We yagomba kuza. Yarancitse none namwiboneye arongera kugenda se ndamumusigira ndazana n'ubuyobozi. None uramubona ngiye mu maziki none mu maziki uramusiga ngiye mu maziki umugumane cyo mumajije umubyaza akomere wajureka wahise ukabya ko so ngo aramfashe ndi kumubyaza ngiye ntabwo nigeze mubyaza urumva uramugumana ko kakubayeho umusore nta soni ko kakubaye ese kwemera umunyamakuru ku mwana wawe ase umunyamakuru azakura kugirira akamaro keza uziko nuko abasore batangira babimbwa. Ntabwo uriyo ntabwo nuguma kwanga umwana urumva se iryo zina ritagufata riragufata ntacuze mu ndekere ubwa bwanjye mu ndekere ubwa bwanjye ntukishimire kuba imbwa none kwe ni inyamaswa kwemera imbwa ni inyamaswa wowe uri umuntu tandukana nayo rero noneho nemera umwana utari uwanjye kugira ngo nabe imbwa tandukana no kubimbwa nyine. Reka mureke mbibwa nabi ntabwo nakwemera umwana atari uwanjye. Ayo ni amayeri y'abantu. Mary, ibyo ngibyo rwose mubyikure mu mitwe yanyu, ntabwo nakwemera umwana atari Ayo ni uwanjye. amayeri. Ushaka kunkuramo amatama. Ayo ni amayeri. Ntabwo Ase ncika. kwemera ukarera umwana, ubwo urumva ari ikintu cy'ikibazo Si gikomeye gute cyane. ngena ari umwana atari uwanjye? None se Ngena ibi ari bintu umwana atari byanyu uwanjye. bizaherera buri munsi, buri munsi muba mwarwanye, buri munsi biba bimeze gutya na gutya. Ahubwo rero njyewe ndibaza bizahera ko buri munsi wajya buri kuza kumiga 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 ngo umwana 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 Mubyeyi, umwana. ihangane, ihangane mubyeyi, disi afite agahinda, ihangane mubyeyi. Ihangane mama. Uriya mwana ni umukobwa umwe nari mfite. Reka nkwereke, reka nkwereke Nimba ikintu se ari gikwiye. umukobwa umwe ufite, twe Sibyo? ubwira ko mama dufite turi abasore Reka nkwereke bangahe? ikintu gikwiye. Wambwira n'iwanyu, wambwira iwanyu nkajya kureba nyuma. Waba umureba umubaza iki se nawe? Mubaza impamvu yabyaye umwana w'ikirara utenda akanga abana. Mpamvu ukuntu arisereye ngo ngabyara abana, umwana w'ikirara. W'ikirara pe, si ibanga, si ibanga. Ikirara nuriya mukobwa wanyu ujya kubyara amenye abantu yabyanye nabo. Ariko uzi Ariko ukuntu abana si b'abakobwa mwebwe babashika? mwabateye inda se? Si mwebwe? Ku munyamakuru, njyewe namutenda njyewe. Kamwe kuko ari muto kamushobora. Bakunzi bacu rero, noneho ibintu byadogereye. Njye hari n'igihe njya kureba n'amakuru ahantu habura n'ikintu mvuga pe. Se nk'uyu mubyeyi afite agahinda, uyu muhungu wawe urayirukanka, nta yindi gahunda. Ntabwo nirukanse ndi kubihisha, urumva? Ntarihishe. Nose ko nimba narirukanse ko njye mukansanga aha ngaha, naba narirukanse kuko ndi kwihakana umwana mukansanga aha ngaha. Byararangiye, wagize ngo byararangiye, ntago bigarukira aha, n'ubuyobozi burahari. Wumbwira we icyo uri kumva two twabigenza. Ubuyobozi bugiye kubizamo. Reka nkwereke igikwiye. Niko ubuyobozi bugiye kubizamo. Okay, reka mpamagare Diane. Aza ku oya mere base kumuhamagara, aze kugira ute, aze kugira ute. Uriya mwana nawe aze, sibyo? Nari narihanganye none byanze kuko umwana yarwaye, kandi igihe nta bushobozi bwo kumuvuza mfite. Afite se biragaragara ko wifashije, umusigarane ubanze umuvuze. Noneho kuko wabonye ko nifashije, niyo mpamvu ugomba kunyirukankaho mpaka ko uwo mwana mugomba kumpa kumbura kuko wabonye ko nifashije. Reka mpamagare Diane. Oya, baretse kumuhamagara mere, baretse kumuhamagara, urumva? Ikintu kiri gutuma unyirukankaho namaze kukibona. Reka nzane uwo wateye inda. Ndabeshya munya? Oya, ntubeshye. Ntago mbeshya. Bakunzi bacu Reka rero, nzane nk'uko mubibona, uwo uyu mubyeyi rwose Imana Umunyamakuru adahita arababaje. ashoboye ni iki ngiki, ni ugufata abantu bakirirwa ari kubashyira hanze, abashyira hanze ku nkoranyambaga, urumva? Kugira ngo igihugu kirebe abantu nyine Ibibazo urumva utari batubahiriza kudusebya, inshingano zabo. kubona umusore Ntabwo nkanjye, ari njyewe mba ndi kubona umusore kubasebya. nkanjye, umuntu w'umubyeyi w'ubu ari kuzaguhangana nanjye. Ku giti cyanyu. Ndi kwisebya se? Wowe. Cyangwa arimo aransebya, aho ngo arimo aransebya, Bambwira ahubwo ngo umwe n'uri wabaye muri ibi isebya, n'ibi n'ibi. ajya gusebya umwana we ngo ngabyarira iwabo, wahatse gusebya umwana wawe iri mu kanzu ngo kwitahira. Wamubyaje se? Njye wamubyaje se? He? Waramubyaje. Waramubyaje, niyo mpamvu ugomba kumugumana, ukagumana n'umwana ukamuvuza. Wewe wamugumanye ko ari we wabyaye Diane, wamugumanye wowe. None nabyaye ba Diane babiri ko yaje ari babiri kandi yaragusanze ari umwe. Bwo se n'abana namubyaze kuri kujya kunzanira ngo umukobwa wawe n'umwana, kuki ushaka kwanzanira bose wagumanye umwana Aha, wawe? reka nkwereke, reka ngumane uwanjye nawe ugumane uwawe. Tayari icyaha aracyemera, umwana aramwemera, Nguma ahubwo agahinja. wowe aguha None agahinda. nzakonsa se njye mfite amabere? Okay. Kandi uvuga Ntabwo ngo rero agumane nshaka uwe, uriya mwana aguhe uwawe. tumuhohotera, sibyo? Agomba kubana na papa na mama, agakorana uburere bw'ababyeyi babiri kuko barahari. Papa ushatse kuvuga ninde? Ni wowe. Njye ntabwo ndi papa. Uri papa. Reka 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 reka, ase munyamakuru uyu mubyayi. Wakibereye papa, kuba papa ni icyaha. Reka reka reka, njye ntabwo mbyemera. Dore ukuntu ameze akanye ko Kagiye ari se uriya mwana we, ndamwica, ndamwihakanye we, ndamwica. Mva munyamakuru, reba ahangaha ibintu arimo arangura, munyamakuru wanyujije ubundi bwo. Ndamukubita mpaka yemera uriya mwana n'uwe, ntawe utabizi. Munyamakuru munyamakuru. Oya. Ubundi wakemeye ukubahiriza Aha ngaha atongera kunkubita nyine. Umwana wawe. Kwemera umwana ko ari uwawe ukamufasha ni Kuko se iki kibazo? umunyamakuru agumya kunshinja umwana, njya kumutenda wowe wari uhari ubundi bwo. Ejo nihagira uzana. Ariko narabyumvishije igihe umwana yavukaga. Cyane ni ukugira ngo ubone uko unsebya. Ndagusebereza iki wa mubyeyi, ubundi kumusebya? Mwa bakobwa mwe, nawe ubirebereho, numvishije ngo uri umukobwa, uzirinde wifate, sibyo? Dore abasore b'iki gihe uko bigira. Ariko icyo ngiye gukora ni kimwe, ngiye guhamagara Diane aze agumane n'uyu mugabo we. Bagumane hehe se? Aho iwawe ahuba ntuhafite se? Hererere, wagira ngo ntafite ahataha. Urahafite. N'ubundi ntawe mfite. Uhereye, ntabwo ncika. Tuwuhaze, ahubwo tuwuhaze. Reka muhamagare Diane. Muhamagare. Uyu mubyeyi ageze aha ngaha gute? Wari uzi ko utazamenyekana, waragaragaye. Ubu ngubu Ase ubundi ahubwo yanguhamagare Diane, wabanje ugahamagara ubuyobozi wenda niyo Diane wahamagara, niyo wahamagara Diane urumva n'ubuyobozi ariko buhari. Oya reka nkubwire ikintu, sibyo? Reka mbanze mpamagare Diane, kuko ngewe icyo mvuze cyo ndamumuha amutware, niyanga ndahamagara ubuyobozi aze umwana wawe nawe nawe mu byiza ugiye kuvuga ngo akore umunyereke ikintu kinyemeza ko iyo nda ari iyanjye nganzanira umwana wanjye. Inda kandi yaravutse, inda yaravutse kandi unayizi. Mugabo rero arimo arinyuragura nk'umuntu rwose ubizi neza ko umwana ari nuwe. Erega urabizi no kuba ntabwo ndi kwijishamo, ntabwo ndi kwisha umunyamakuru, ahabwa uyu mubyeyi musa kuriya twamuhamagare yabyanze arabyemera aje ndamushyira mu ariko abantu basa gute? Reka nkubaze, abantu basa gute? Uyu munyamakuru kuza kumbwira ngo turasa, wumva ko nge dusa gute? Badukoze kopi se, ibintu bigaragara se biragaragara. Ikintu se bamushyizeho amazi akonje ntabwo muhurashira. Mugabo namubonye ngo nibamushyiraho amazi akonje banyarwanda. Noneho uyu mugabo ari guhinda umuriro, nimba ari guhinda umugenje aramuze ngo muzimye se kari kumuhamagara. Muraguma hano avuze uyu mwana kandi munubake, ntabwo ndibwirirwe wongera gutaha iwanjye rwose. Banguka banguka, koresha uko ushoboye ataraducika, ndabona agifite ya makarikari yiwe, ariko ayagira ntayagire araguma, uraguma hano mugumane, muragumana. Nawe wabishaka agiye kwikingirana ukanka banguka rwose Abanyarwanda. Noneho umva urafungura ntufungura. Umwana si uwawe koko. Fungura. Ntabwo nyingura. Fungura urugi cyangwa nkuzanire ribu. Izo kugira ute hano? Urashaka ko bagutwara intambike? Kuko nakoze iki? Kubera uri umunyacyaha. Uzi ibyaha ugira byo gutera abakobwa bandi amata. Yenda sinura wenyine wayitaye. Uzi kuga ubundi nyiri icyaha yirukanka nta kimwirukankanye niko bavuga. Fungura inzu. Ako disi we. Ba nyiri inzu ubundi ese undi urakodesha cyangwa uratuye? Bitandeba ntabwo umwana wanjye ngomba kumutegura heza azaba, ntabwo azaba mu bukode. Fungura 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 wa gisambo we gitera abakobwa bandi amada. Fungura arapfa kuhaguma kuko n'ubundi wamutenda byararangiye. Bakunzi rero bacu murabibona turi inyuma y'urugi, umuniga yahise yirukanka yarifungiranye. Ariko se ko nshimye ko wifungiranye ntuzasohoka, cyangwa muri iyo nzu harimo na tuwarete mu nzu? Sohoka nanjye simva aha. Uba ndahicara mpaka banguka di. Bwira abana b'abakobwa ngo bajye bitondera abasore b'iki gihe, birirwa bababeshya ngo babasure. Ntimukabasure kuko abasore b'iki gihe banga amada kandi aribo bayateye. None rero nanjye ngiye gukoresha uko ushoboye nitabaza ubuyobozi nyine buramfasha. Ukuvuga ngo rero bakunzi ba Mugisha TV show nk'ibisanzwe ikiganiro n'akagaruka reka nsubikiye aha ngaha, gusa nanjye sindi buve hano, mba ngomba kubahira amakuru ku gihe. So kame mbabwiye ngo bye.